bamporo iki yavuze ibintu byubaka societe nyarwanda yubakaga ndu munyarwanda Mutabazi nta nubwo aragera naho yapfundura udushumi twurugero bamporo iki yakoze rw'ibyo yakoze muri iki gihugu rero ko umuntu yatsitara kagwa ntago ko umugabo aguye ari kamavi yunuka hari yindi mvugo bavuga ariko giye ntabwo ariko givuze rero mvuge ngo Mutabazi yisubireho Mutabazi uzamuhamagara mu kiganiro akunda social media nk'ifi ikunda amazi byo byumvise Mutabazi kuri social media nibuze uko ifi ikunda amazi rwose yavuze ko ari na generali ku munwa nta kibazo gihari Mutabazi mfite abantu barenga batatu yatsa amafaranga noneho ngubwizo yatsa amafaranga yasabye amafaranga ababwira ko ari umwanditsi w'ibitabo kwazabohereza ibyo bitabo baramubwira bati wabidushyire kuri email se ngo ya nzabishyira ku iposta muri Canada bibagereho noneho mise mbikubwira ntago mvuga ibiri kure ndavuga ibiri muri telefone yanjye n'umubare w'amafaranga urimo none se ibyo bitabo n'ubukene ntiyanababwiye ati nagize ubukene bwo kwandika ibitabo nimumfashe nzabibaha urwo ndimo ndabwira ni inteko babyumve wabandikiye ababwira ko ari umwanditsi w'ibitabo ko twebwe ntabwo tuza Mutabazi agurishiriza ibitabo niba hafite nawe Isiraheli uzagiye nakurangiriza gurishamo ibitabo nawe uzagenda ugureme igitabo n'urugero rero ni umukozi w'Imana umukozi w'Imana akora ibyo yatumwe n'intumwa intumwa ikora ibyo yatumwe kandi nambabarire mu mutima wanjye wose birababaje hari ababishopu bona badashaka kuza hano kugiye cyangwa kuzindi social media babireme ubundi hari abantu hari abantu bareba gusa bakagira ibitekerezo byo mu mutima wabo bakavugira mu ntuze ariko Mutabazi ibyo dukora ntabwo ari bira ntabwo bidukwiriye izina rimwe riratukwa ibintu nk'ibyo kubera ko impamvu badafite wa mushakira ntatorera yoboye ngo abarizwe mu kintu cyitwa RIC hari cyitwa RIC gihuza amadini n'amatorero rero Mutabazi aramutse abarizwe ahantu nk'aho babwira umuyobozi wariki mu kare bakamwe batari kufatira na bugufi Mutabazi turabona hari ibintu bitagenda ariko kubera ko ari sandres mwisi y'umwuka mwitorero niyo mpamvu akora ibyo ashaka asebya abashaka atuka abashaka kubera ko nta mukuru w'itorero nta mupaso nta mwapotre masasu uzamubaza nta potre minyoni uzabimubaza nta ntwari utayisira docteur pastor kanon uzabimubaza nta runaka nta pastor charles mugisha wanyura yifuza bimubaza nta ntwane mbanda wangirika ntazabimubaza philippe rukambo yo eric mu rwanda ntazabimubaza Joel Senguka Joel secretary general wari iki ntacyo azamubaza kubera ko Mutabazi ni sandres mwisi ya chache no mu mwuka wera rero iyo umuntu udafite aho abarizwa so ntaba afite aho abarizwa rero nyuma yero ku down ya kabiri ndamubaza Mutabazi kuki ujya muri social media ugatukana ukanarengera ugasebya igihugu kuko yavugaga amagambo akakaye kubijyanye no kurwanya ibyemezo byafashwe kuri dosiye yo muri banyaki avuga ngo ahubwo ngo abita abantu bigarashe ngo ahubwo bakoze biriya nibo bigarashe ngo bafashe ibyo byemezo nibo bigarashe icyo genda byibuka rero ibyo tuvuga ibyo tuvuga tugomba kuvuga ibintu tuzabazwa tukabisa twabisubiza ku neza twabisubiza ku nabi ariko tuba tuzabibazwa rero kandi guca bugufi bihosha uburakari iyo umuntu yemeye cyagasaba imbabazi agabanyirizwa ibihano niko tubizi no mu mategeko y'u Rwanda Mutabazi arambwira ngo abivuga uko abyumva ndabwira none si utunga urutoki nyakwa minisitiri w'intebe ngo impapuro z'imihondo aba yasohoye ko atari bo babateranye wenyine inama iyobowe na perezida wa repubulika irimo abaminisitiri bose bagize guverinoma y'u Rwanda kubera icyo utunga urutoki minisitiri w'intebe ntunamuhe n'agaciro ntiwumubahe n'umukuru w'igihugu ntiwubahe igihugu uburyo bamugira icyizere ntiwubahe umukuru w'igihugu ibintu nk'ibyo nshobora no kuvuga ngo no kuba byibuza n'akayihayiho avuga ngo his excellency perezida wa repubulika ni uko icyo gihe namusomeye nambwiye ni so na nyoko bakujyanye mu ishuri hari ubwenge butangwa n'Imana n'ababyeyi mu ishuri ni ubumenyi ariko bwa bwenge no muri bwa bumenyi wakuye muri Kristo ujye uvuga wakabaye umenye ngo ariko ejo n'ubu umuyobozi bazandika ngo Mutabazi
cyangwa bazandika ngo umuyobozi kubera urwego zaburimo icyo gihe turatandukana nyuma y'iminsi mike mbona Mutabazi aragarutse mu nzira mbona atangiye rwose kusa n'ujya mu noneho mu biganiro ubona ko bishinga rwose bibyina ubona ko bishinga rwose bifite ireme umuntu umwe arampamagara tero Mutabazi mu biganiro mwajya gamukora Mutabazi asa n'uwasubiye mu nzira so iyo tuvuga abantu abatubona babatwitegereza telefone turazitanga ibintu nk'ibyo nyuma yaho rero nibwo mbona yagarutse muri ibyo tubona byo kwaba muri ki byo kwa preside n'utundi n'ibintu byabye ni ngo by'amaturo ngo bwa buturo bwanyu ngo bikintu biki mujyana mugurisha ibibanza inyamata niba umushoma cyane miliyoni 100 gurisha ikibanza zana amafaranga vuba vuba ibintu nk'ibyo iyo nayo ni indonke kuko ntabwo ari imana ibivuze nayo ni indonke rero urumva afite byinshi nawe amategeko amwapuritse ngo ijambo rinini wavuze cyagi amategeko igikuta yahita kubita igikuta kunyuguti y'amategeko kuko yaniyitira nitora atanafite ku kinamba already mwana umwe w'umukobwa ku gisenyi gye yaranyihamagariye akora muri farumasi noneho neruwe mbwire Mutabazi kugira ngo ahita nabimenya arampamagara ambaza Mutabazi ni umukozi w'imana urumva ntabwo nari kumusenya kumukirisitu Nesera kubwiye iki yambajije imyaka yange y'ubukure ambaza umushahara mpembwa ibintu nk'ibi nibi ambwira ko atuye Kicukiro mu Kagarama ibindi byo ndabikupye icyakoze cyo ntahisha cyo yamusubwiye ko azana imishahara yiwe ibiri yose nta n'igicara kuyemo kugira ngo Imana imubohore imishahara y'amezi abiri yose ayimuzanira igihe TV n'igikenera amakuru arambuye kubimenyetso biramutse bikenewe ndi ready none se umuntu nk'uwo atakira indonke ni hehe umuntu wose kabampora ikigute bacumura ko mu kinyarwanda ngo umugabo mbwa aseka imbohe si mwisi mbwa ni umugani w'abanyarwanda bavuze ngo umugabo mbwa aseka imbohe ubusarabane yabo umunyarwanda muzima wahagararira abaturage mu murenge akaba gitifu w'umurenge arabona yabo umunyarwanda muzima baba meya wa karere arabona yabo umujyanama w'abaturage umuntu muzima uvuga ko umuturage yapfuye ijambo rya perezida rya mwishe yarenzweho beto umuntu muzima utinyuka umuntu wice mu nama guverinoma agahagararira u Rwanda mu banyamahanga akavuga neza u Rwanda nka bamoriki akavuga ngo uyu munsi ngo nibandi kandi watarayobora n'isibo ntabwo Mutabazi rero na ibi ndimo ndabisabanya kwa perezida wa sena Dr. Yamurebye Augustin ntibazaha agaciro ibaruwa ya Mutabazi ibi mvuze nzanabishyira mu bikorwa nangira nabyandike nyakuba wa honorable Mukabarisa Donatira Mutabazi amagambo n'imvuga vuga ngo kera ngo wakoraga ngo yaranyagwaga ngo ku ngoma za cyane twebwe ntituyobowe n'umwami tuyobowe na perezida wa republika ibyo rero ni ubwabyo bisobanuye ko Mutabazi ibyo avuga ibyo akora nta muntu runaka ukunda u Rwanda n'abanyarwanda wamutuma amagambo avuga nta mukozi w'Imana nta apotre nta bishop muzima ukunda u Rwanda n'abanyarwanda wabwira Mutabazi ngo vuga amagambo nk'aya ibyo avuga bituruka mu mutima we bwite ni ibitekerezo bye bwite mu mutima we ariko si ibyubaka igihugu ahubwo birasenya imitima y'abanyarwanda apotre Mutabazi girego uramuzi hari ibintu byinshi ajya akora by'udutendo tutari twiza nabyita udutendo udukino tutari twiza Mutabazi kabarira ahubwo mu isapotere ntabwo mbara kumwita apotere kuko njyewe Israheli rero Mutabazi nta torero afite hani ibyo yigeze ngiye Mutabazi muzi 2017 yari afite hari ahantu hari icyumba kimeze nk'icyuma icyo bita icyuma cy'amasengesho ahantu mu nzu ntabwo ari inzu y'inyubako y'imana hari inzu z'inyubako z'imana tubona ngo uru ni urusengero ubundi urusengero si inyubako ahubwo urusengero ni umutima w'umuntu
ko Yesu yaravuze ngo babiri batatu bateraniye Pawulo yaravuze ngo mbese nimuzi uko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka w'Imana rero inyubako si urusengero ahubwo ni inzu ziteranirwamo rero we yari afite inzu abantu batuyemo ikabamo n'icyumba aho abantu bahuraga bagasenga mu rugo rw'umuntu aho bita ikarembure ngira ngo ni mu kagari ka Nyanza mu Murenge wa Gatenga muri Kicukiro muri 2017 yari afiteho ahoro niho icyo cyuma ntabwo cyanarigamye icyanatinze ntabwo cyagejeje muri 2018 mu kwezi kwa kabiri igihe bavuga mu isengero zitujuje ibisabwa zikinge ibyumba by'amasengesho bibera mu ngo z'abantu ntibyemewe icyo gihe rwose iyo nkubiri niyo yahise ko iyo nkubiri ntabwo Mutabazi yamugezeho nuvuga ngo inkubiri yaje y'isengero y'inyubako z'isengero we rwose yari atakirango ku ikarita y'icyumba cy'amasengesho mu rugo rw'umuntu we yari yarabyikingiye kera muri 2017 ntabwo mbizi icyatumye yikingira urumva erega ibintu by'umurimo w'imana habamo ibintu byinshi harimo kuba ubundi hari ababijyamo kubera ko inzara yabishe bakiga guhanura butari bazi guhanura kavuga ati ibyo nakoraga muri uyu hari ibyo nakoraga ndabona bitagenda reka njye muri ibi ngibi ndahungukira bamwe bari barabigize business kandi ugasanga rero n'uyu munsi wa none hari icyitwa business benshi ugasanga ngo ni umurimo w'imana atari umurimo w'imana bitwikiriye uruhu rwa bibiliya ijambo ry'imana ariko ari ubwesikoro bwuzuye mu mitima bene abo uzabumva ngo igihe cyo kwishyura sale cyageze twishyure sale utanga 500,000 n'inde byo kwishyura sale abandi uzasanga bagenda bakagura utunuze imbago bakazi umuntu wakizingira ikintu atizingira ikintu ndaguha amafaranga n'aya hanyuma nivuga ngo buhoka igihe cyo kubuka kirageze witere hejuru n'imbago wijugunye uvuge ko ukize kandi atararwa deni ibyo birahari kandi muri uyu mujyi wa Kigali birahari hari ubuhamya bubishimangira kuko ahantu urabyumva mu bantu ukabisoma kuri za mbuga nkoranyambaga ariko murashobora kubona ubuhamya wenda bw'umuntu bahaye icyo kiraka Jewe hari umudamu twakoranye ikiganiro ku kinyamakuru kimwe nakoranye nawe ikiganiro ambwira umubuza kumeshoninga nangaga ko yameshoninga izina ry'umuntu n'urusengero ariko ambwira ko umuntu yamuhaye 300,000 kugira ngo yihindure umusazi yihindure abazimu yikubite hasi abira ubufuro n'ibiki byose hari n'undi muntu wampamagaye ngo musengere arambwira ati nagiye mu rusengero n'uru mu murenge wa Remera uwitwa ko ari umushumba w'umubishop aca 500,000 kugira ngo umuntu wanjye urwaye kanseri umuntu wanjye yari arwaye paralize musaba ko musengere arambwira ngo kugira ngo amusengere nimuhe 500,000 arahita akira ukibaza rero ahubwo ugenda nasabe leta nanone kandi inzego z'umutekano zibishinzwe izi sengero zimwe na zimwe zikodesha inzego z'umutekano zikwiye kuba amaso zikinjiramo kuko baragenda bagahamagara bavuga butumwa mpuzamahanga baba bari bamenyereye kwibisha amazi bamenyereye kwibisha ugasanga atinda gusengera umunyu amazi ibiki byose zana miliyoni eshatu zana imodoka ibintu nk'ibyo cyane cyane biri mu nsengero zikodesha hari n'abazobereye rero gushaka hari n'amasomo abantu bazobereye kwitwaza y'ubujura bwo kwiba abantu rero inzego z'umutekano ahubwo tuzisabeza RIB na polisi bajye baba amaso nabo bajye bajya gusenga bari bikorerwa umuntu ntibavuga ngo ataye imbago bakurikirane bamenye n'aho aturuka n'aho atuye ese kuko yarasanze agenda ku mbago ese kuko yarasanze igisima kimuriho ibyo rero twe turabizi neza birahari yudi cyo cya mbere umurongo wa kane haravuga ngo hari abaseseye muri uyu murimo w'imana harimo abaseseze rero byaseseyemo benshi bari mu gukodesha kuko njyewe nk'uyu munsi wa none navuze ngo mana umfashe tuzabure urusengero ibintu byo gukodesha kenshi nibyo bizamo kwiba abakirisitu insengero zikodesha rero kenshi inzu uzasanga ziba aho kubwira ugasanga umuntu amaze imyaka 2-3 arasaba amafaranga y'inyubako kubaka kandi ntaragura urusengero ntaragura ikibazo cyo kubaka ahubwo aragenda agura imodoka nziza
ayigenderemo agenda yubakinza ku ruhande hiryonge za gisozi n'ahandi za gisenyi we ahora abwira abantu igihe cyo kwishyura sare kirageze igihe cyo kwishyura sare kirageze kirageze rero abantu ntabwo gabo nabo leta yabo bahafi ariko musaba kwinjira mu iperereza ushobora kwibera nk'umutangabuhamya n'ingero zimwe na zimwe oya ntabwo ngiye mvugira ahangaha nibwo ni telefone yanjye mushyireho izanshake ninshaka izampakaze yewe nzabikora hari ikibazo se kuko nta mukozi utakora nta mukozi utakora ibihe nibwo nabo barahembwa nanjye bazambembe akazi zagakora kuri tukiri kuri Mutabazi mwavugaga uburyo mwamumenye 2017 afite icyumba cy'amasengesho icyo gihe rero nyuma yaho ntabwo nongeye kumubona afite icyumba cy'amasengesho nyine afite n'urusengero tugiye mu Karumuna nari ngikora ufite urusengero mu Karumuna nari narimukira hariya hafi n'ikibuga cy'indege nyuma yaho sinongeye kumubona ntabwo yitwaga potere ntiyanitwaga pastor icyo gihe yitwaga ko yazaga ari nk'uvuga butumwa usanzwe kuko iyo umuntu afite abuze abana akababwira ubutumwa bwiza nawe Isiraheli waba umuvuga butumwa w'ijambo ry'Imana nyuma yaho rero niho naje kubona mubona muri social media muri 2020 nibwo natangiye nibwo nongeye kubona Mutabazi muri social media yewe ariko mubona ari muri langage mbona itari nziza itabereye umukozi w'Imana Mubavu TV ku kwezi TV kwa Theo n'umuvu TV n'uwitwa Theo ngire ngo ari namageragere sinzi arafunze kubera ibyaha runaka gisimbizi no kwezi TV umuryango TV no kwa inya no kwa nyese nyo w'Imana nyese ibintu nk'ibyo ibintu nk'ibyo ico gihe ari umwe na bakarasira yakoranaga na bakarasira mu biganiro mu gutanga ibitekerezo ngira ngo na senerije yigeze ikomoza ku biganiro batangaga Mutabazi na bakarasira n'abandi yandi ibintu nk'ibyo so hashira iminsi mike tubona Mutabazi asa n'ugarutse muri social media byibuza nk'umuntu wagize umujyanama wamugira inama tubona asa n'uwagiriwe inama ukuntu hari umuntu w'inshuti wamugiriye nk'inama nyamuneka wageza gutya ibitekerezo wabitanga gutya ariko muri iyi minsi mike none ngiye kubona mbona agarutse afite ishusho yo kwera nuvuga ngo afite ishusho yo kwera no kwirabura rero bene ibyo ngibyo bibiliya iravuga ngo bazaba bafite ishusho yo kwera ariko birabura rero ubu ndamutse mfite ishusho yo kwera imbere yawe nkaba umuntu wera nagera hanze nkahinduka uwirabura nkavuga ngo ibyo ntabwo ari byo aho mbihera ngo kwera no kwirabura mu mikorere ya Mutabazi mu busobanuro kwera no kwirabura ni mu buryo bwa Kristo bivuze nuvuga ngo yambaye izina apotre yambaye izina apotre akongera akambara irindi zina rishaka politiki yo kurwa rishaka politiki yo kurwanira ubuyobozi cyangwa kurwanira ubutegetsi gushaka ubutegetsi kuko nta ukererwa adahambira niko umunyarwanda yavuze ubwa mbere wenda kuko kurwanira ubutegetsi aricyo baje gusobanura neza ntabwo byaba ari ukumutekerereza ntabwo ngiye mutekerereje abo mutekerereje hari n'ikinyamakuru kimwe yabivugiyeho rwose ku umwanya wa Bamporiki Mutabazi awushaka ikinyamakuru yari nabibajijeho ndi mu kiganiro kimwe ku kuri Megapex TV Mutabazi rero imvugo ze ni imvugo zihabanye yemera Perezida wa Repubulika Paul Kagame kandi atangira yitwaza izina Perezida wa Repubulika ubone izina Perezida wa Repubulika ntabwo rikwiye kuririmbwa mu kanwa k'umuntu buri kanya buri kanya Perezida si umuntu Paul Kagame ni umuntu ariko Perezida wa Repubulika si umuntu abantu bajya bafata ibintu bitandukanye buriya ushobora kujya kureba minisitiri n'urugero ntange ushobora kujya kureba minisitiri muri minisiteri bakakubaza uramushakira iki ukumva ni ngombwa bakubaza uramushakira iki kuko umusanze mu kigo ayoboye ahagarariye
uramushaka ku mpamvu z'akazi icyo gihe ni ministeri ariko ari muhiri wiwe ntabwo ari ministeri ni ministeri mu kigo ntabwo ari ministeri burugurwa na perezida rero ni izina ry'igihugu ntabwo ari izina umuntu ahoza mu kanwa perezida his excellency aho kuvuga imana mu kanwa ka Mutabazi uramutse ubaze inshuro avuga perezida Paul Kagame muri social media umva izina imana Mutabazi ntari yavuga ntazi n'imana ntazi kuvuga izina imana ntazi kuvuga izina Yesu ni his excellency Paul Kagame kandi yaragize munsi ya his excellency iryo zina yavuze agahita yangiza ibintu byose byo kwa his excellency urugero ni butange mu minsi yashize Mutabazi yavuze ko hajemo ikibazo cy'abamisi Preside Ishimwe Dieudonne biza kugera kuri nyakwa Perezida wa Repubulika ari mu nama yagwe y'umuryango RPF arikomoza avuga abantu bishingira twaravuze abantu bahange imirimo bashaka akazi ariko hari ntabwo twavuze ngo abantu bahange imirimo yo kugurisha abantu so nibyo bitekerezo perezida yatangaga ariko ntiyavuze ngo Ishimwe Dieudonne nimugende mu mwice nimurangiza mu muhanda ibisoroho Israel bakurikirana Mutabazi nk'umuntu witwa Kawiyi avuga ko yizi ufite ubwenge butekereza avugira ku kinyamakuru cyitwa Jaras Official cy'umunyamakuru kuri Flash FM witwa Jaras Official aravuga ngo nimara kumva ijambo rya His Excellency Paul Kagame Prestige yamaze gupfa beto yamugiye hejuru byarangiye inshuti n'abavandimwe ndabahamagara mwese abamukunda mwese mwihuta n'indabo muzijyane rusororo kumva yiwe kuko yamaze gupfa yapfuye byanjye none se uramwita potre umuntu nk'ubwo ugiye navuga ngo ni apotre koko tujye tugeza gukora apotre yica umuntu akiri perezida wa repubulika yaravuze ngo ariko ibyo bintu u rwanda rufite amategeko arasobanutse amategeko yavuga perezida ntabwo avuguruza umucamanza kuko iyo avuga ngo amategeko perezida cyangwa agira inshingano z'uwamusabye imbabazi nyuma y'uko umuntu yaciriwe urubanza n'igihano kigahava hama wa muntu ufunze wa muntu afite uburenganzira bwakandikira perezida wa repubulika kuko niwe muyobozi w'ikirenga mu rwanda